Meseka kanga. Hapa ndipo hebu. Ona huyu sasa. Ona sasa, ona huyu mupapa. Sasa vile. Ala. Bimeze bite na Drew? Ah, ni sawa kabisa. Urampamagaye ngo uranshaka byihutirwa. Ndavuga ati noneho kaganga bigiye gute, ariko nshakira iki? Ko mpamagaye yihuse guki? Rero ukeneye man byihuse. Gute se wambwira nyine, nta kibazo. Mbona wishimye se, byagiye? Sika ariko mbora ubundi igihe banyita Mr. Najua cyangwa se Kanyamugi kava amahanga, urukumva, kandi kava amahanga agomba kuba yesite neza nk'abanyamahanga. Abantu bari Kanyamugi agomba kuba yesite nk'abanyamugi, urukumva. Ibyo ni bimwe byawe man. Oya, si bimwe byanjye, njyewe buriya mburaga nesitaye, ibintu byanjye byose biba ari good. Ariko umuntu byanjye. Wewe uzigiye kabisa. Man, nari ngukeneye man. Nyine nta kibazo, wowe wambwira tu. Nari ngushakara agaservice nari ngukeneyeho. Ariko kareka bimwe byawe tu. Agaservice se kameze gute? Marigenda iseri bami. Erega agaservice ko kaba kameze kose wambwira, nta kibazo. Ibintu byanjye byose ko ari byo byanjye, ubwo kuko Najua naba mfite ikintu kaganga ngakikwima. Maze kurambirwa amagambo y'abantu bari epfo mu bukiro man. Nanjye ndi gutambuka mu bukiro hose bakanukabura utareba. Ndagora bambwira ibiki n'ibiki, mbese ntegereje kumera amahembe. Nanjye koko maze igihe mbitekerezaho nsanga ari ukuri man. Erega amafaranga, igihe maze nkoresha mfisha amafaranga ubusa ni igihe kinini man. Kwa West arahashiriye neza neza. Nyine gerageza urase ku ntego, numve ikintu uri gushaka guhamyaho. Man, njye biba byancanze man. Ariko njye ikintu cyo man, ubundi ikintu nari nkuhamagariye bikanase ku ntego, ubundi nyine nshaka ko ndeke nikira umubaby man uri tayari. Uzi uri gushaka umugore, uzi kaganga kuko uri kumva uri tayari? Njye ndi tayari man. Kariya kose se wari uri mu biki? Ariko wari uturumbiye, mana we. Yesu we, ni izina ry'Imana njye nibazaga, uri kumva, nibazaga akagangura umusore mwiza ufite amafaranga, ufite reba umusore ngaho ufite urupangu ngubu, ariko ukaba utarashaka umugore, cyari ikibazo gikomeye cyane, uri kumva. Rero njyewe none niba nganjye none nganjye mapyaha kagaturumye mfite umugore, naye igisore kigikorera ngawe nda mugore ndaki. Reka n'amashuka mujye murakababarira ako mashuka aho rero gare upfumbata buri munsi buri munsi. Abakobwa b'Imana ko yabaduhaye, wagiye utereta abakobwa. Cyane danger man. None se ndanajero ufite basi? Iyo service man. Muri serivisi yo humura ngiye gutya mba nabiconfirmye, ahubwo mbwira, hari umuchéri ufite? Nawe man, njye uwo nari mfite nabonye nta kigenda rwose, nabonye nta kiri kujya imbere. Wowe wari ufite si ni uwuhe? Bari hepfo mu rwa sehene man. Rwa sehene? Eh. Sehene sara kwa Korodeta? Nasanze afite inenge man, nasanze afite inenge. Kwa Korodeta si? Oya, kwa nani? Ubwo ni tumurere, ari tumurere, kwa tumurere si? Tumurere nyine uwo. Tumurere. Tumurere. Ura wa Mariya, uraze ni umukobwa, uriya nta mukobwa umurimo, reka mpamvu reka n'inyebebe, uriya nta mukobwa umurimo. Turi buriya ejo bundi nuza Nyerere nawe, uno Nyerere uri kumureba, Nyerere agiye kujya kwagiye kumutereta. Yesu we, dore ibintu byamubayeho mana. Umukobwa nawe gusa anyuraga mu buriri, urumva, umukobwa ni uguteka akashiririza, ibyo bintu wabyanganira se? Man, njye kaganga. Kugira ngo no mu buriri arara. Zabene ntabwo ugiye kunzanira ngo rwose ntayo natanze y'inkwano bazanywa. Oya, humura, wenda ugira ikibazo sibyo, nta kibazo banjye na ikintu cyose nashyizeho umutima. Erega wowe uri nganjye, ibintu byose nakwikora nawe nabigukorera, sibyo? Buza gukora mutete ukamwinjiza muri iki gipangu ngo ngwino mbere umugore hafi tuzibeje, ibaze ko burana Nyerere yaka kumutereta. Twagendanye rimwe natambutse ku baravati. Waba udusebeje bitanabagabo. Nabi. Nuko Imana kaga waba udusebeje pe, harahuye. Ahubwo njye reka ngwereke, urumva, njyewe ako icyo gitekerezo wari ni inyemeka, buriya njye naguzanira umukobwa kandi mwiza, umukobwa uteye, umukobwa umeze neza, kandi akazubaka urugo rugakomera. Dore ngo wari umfite, urumva, wari umfite uri tayari pe, uri tayari, umwana mwiza, umwana usenga, umwana ukeye, umwana uhiye, umwana wesita, ibintu byose biraregera. Njyewe wambwira tukabipanga. Man, wowe bijyemo, mbigusabye, nzi neza ko uri umuntu ubibamo, urumva, kuba mu nzu hano njyenyine ndumva. Mu byo ni ikibazo kakangana amafaranga rwose ufite ukajya wenyine wipfumbate. Reka n'amashuka mama ugomba kugorohereza mukagareka, ukaza naho kugira umusimbuzanya, urumva, gupfumbata umusego mu umusore umeze neza ufite amafaranga yawe kaganga, urumva. Ntuzi nkanjye ko mfite umugore ndi mapyaka ndi gaturumye ko mufite none umusore mwiza ngaho ufite urupangu nguru ngo ndwazana umugore, urumva. Nibyo Ukaza nshaka, ko man. Humura unuze n'uyu ureba ngo utoto wa hano. Bene abo ngabo man nibo nkeneye. Ko namurangiye umugore urugo ndi rukomeye, abyaye gatatu, abyaye gatatu. Rero nuje mari hano kukabiza uriya uriya mugore nijya mweretse nijya murangiye, kandi urabizi barabanye, urugo rurakomeye, urumva. Uriya mugore nta bumuga afite. Yakodo umugazi buturutse Mana yanjye. Naju. Niza gito ndakakura ndo ndwike birayi Imana nje n'umusaraba nangurenge, uriya mugore arakomeye, ndananda azajya he? Afite inenge. Yes. Ntabwo abana n'ubumuga. Ndabumuga, reka do. Muzima ni mutaraga, ameze neza, nta bumuga ndumubeshyera nizajya namumva urakamuvuga ikindi, ariko icyo ngicyo cyo ntadayo. Muze njye najya kurangara ibi bidahari koko, muze ndi bakize, ndameze neza, ndabayeho neza. Njyewe buri bintu byo kuranga abagore nibyo bintu byanjye. Mwana, nkorere ku kantu. Reka turabavandimwe. Kandi ndakwizeye. Kuko inshuti yanjye ntanabura kukurangira umugore, humura, ibyo bintu bindi Tega n'umuntu ubyumva. Okay, ntacyo man, ndakwizeye, basi nkorere iyo serivisi, man. Oya, humura, ibintu ndabikora. Iyo gahunda nanjye icyo gukora ndakizi, man, ndi umuntu mukuru. Hari umukobwa ngiye. None se uririrwa mu kazi cyangwa urajya mu kazi cyangwa uririrwa hano? Bo nka saa 11 ndajya mu kazi, wenda ku buryo byagiye saa 10 nyine byasojwe, bitakunda n'ejo ni umunsi tu. None njyewe bukaze mbita njyawe nonahara. Byayogeye, man, ngiye mfite gahunda. Njyewe kaganga, reka mbite mbikurikirana, si byo? Kandi ndabikora ng'ibyanjye, njyewe ndahita ngugeraho, ariko nanjye ukamenya ko nubwo turi abavandimwe Oya, ugomba ndi umuntu mukuru, man, kuri ugenda n'amaguru guca inzara zigashiramo bene. Imana kutagira. Igomba kujya kurandeba. Menya ko Imana ikugire nibikunda, neza, ikugire neza kandi byarangira. Twarabanye, si byo? Eh. Reka none njye mbite ngerayo, ubwo ndahita nguvugisha. Okay. Turagusanga hano, ndakuhamagara ariko njye ndagusanga hano. Nsanga Njye hano. no kugira ngo mve kundi ibintu byanyu bizaba gahunda. Eh. Mbose hasa none ubwo kare kanerekere. Bo sawa. Mese kaganga. Sawa. Ewa, Sawa. kabisa ko njyewe humura humura, ibyo bindekere. Oya, bikore. Umva ngo ndavuga ikigoyi, ibyo bintekere. Nibiramuka bikuze, nanjye ikiriho musezeranyije rwose, ntabwo uzongera kugendagenda n'amaguru gutya. Nicyo ngwemeraga nizajya Imana bose aho. Nagushakira n'akanyabiziga. Nukuruka Imana. Sawa. Ukandeba nukuri mbe inshuti yanjye, reka twarabanye. Bo sibyo? sawa. Mbo sawa sawa, ndakiba rwose mbite cyangwa cyangwa. Ujya ahita ubikora, ahita ubikora. Sawa, reka mbite mbikuri. Sawa sawa. Sawa, turi Mbo kumwe. ngaho turi kumwe. Yego. Uyu mugore niba naramutoraguye, niba naragize ute, njye simbyumvisha ukuntu naza mvuye mu kazi rwose ngasanga ibintu ni hatari rwose mu rugo iwanyu. Ntabwo mbyumva nta na gato, ntabwo mbyumva kabisa. Ejo bundi mushingiye shop hariya hepfo irahiye, ejo bundi Mana, ni iki nzakora mu by'ukuri? Nzaza umugore yirwe cyane gusa gusa, ariko na juwa buretse rwose, kuko ibintu ntabwo mbyumva. Ikigore narakubise, nararushye, sinzi ikintu nzakora rwose mu kuri kw'Imana. Ah, ejo. Hey, wampamagariye uri mu bikanyara ku muntu akanijyana. Ase basi wajya unanyita ukareka kunyitabisha Wajyaga amaguru. nkijyanira uri mu bikanyara. Sinzi ikintu nzakora, sinzi ikintu nzakora, ariko na juwa buretse zambona niba kuko ibyo kubona, ariko mwiriwe mwabaga iwanyu, nzajya mva mu ipataro uyambare. Ubwo se amaherezo umugabo ninde, umugore Wambaye ninde? ipantaro se ni ikibazo? Toka hari igihe nta mugabo ninde, umugore ninde? Uri ujyayo akanijyanire. Karyamira amazuru uryame si Ufite ibyakubyukije. Toka toka, ndakwiyamye. Ejo bundi gushingiye shop hariya hepfo, iyo shop irahiye, ngo ndi kwiruka. Njye nakubwiye ntuzongere kumbwira ibya shop byawe. Iyo ndaze kwirwa Nababaye. numva amajwi y'abana b'imbwa baburaga bari kugirenga amaguru, nari nyuzwe n'ubusiribateri bwanjye. None iyo ujya kukareka kunzana. Nari nyuzwe n'uko nari meze. Buretse nanjye ngureke akanya gatoya ndebe ko utaraza kurwara bwange. Buretse ngureke. Turi kubona n'umugabo wakuzana, amagabo wavuga nawe uri umugabo. Ngo nguki? Nakuzanye utari igikara, udasa na nyira None? na nyirabakarani hariya hepfo. Iki? None umaze kubyimba. Wagira ngo ngijyanira. Etse amafaranga garagushiye ko muri shop, sinzi none icyo urakora. Arashyira urazana. Sinzi icyo urakora. Ugira ngo turi kujya kuyashaka. Gusa ariko na Juwa ngiye ndagira ngo ubwize na Juwa, ngiye kumuhamagara muhereze gasopo, mugendane musohoke iwanjye, None kuko njye ibintu ntabwo nabyumva. mwazanye mu rugo kugira ngo ndajya mugaburire. Ndakwiyamye, ngomba kumuhamagara agasohoka, mwembi mukansokera iwanjye. Ntiduyisohokamo. Ntabwo mbyumva rwose. Ntiduyisohokamo. Ntabwo mbyumva, ntabwo wadamarara bigezaho Natirirwa ngo ujye njyana, wirirwa njya kujyana ngo ujye amafaranga. wirirwe wanitse amabuno mu buriri. None ngo iki? Buriri None buza ngo iki? kugaburira buza mugenda gihari. Nzabisigara maze asigara mu mifuka. Mafaranga gagushiriye. Genda yashake aho kuyaza. Gagushiriye. By'ukuri kujya gushaka akazi ugenda ujya gukorera n'amafaranga umuntu Akazi karyamira amazuru, niko nakubwiye. Buretse ariko igihe gitoya, ngiye igihe gitoya. Kandi wibuke kugurira n'imbuto. Kamamagare na Ju, ariko ubundi nicyo kiri gutuma kamamagare njye mu kazi bimaze gukemuka. Ndi kukubwira utazanye n'imbuto rutazi. Mbese telefone yanjye nzara kuburi, mpamagare na Ju amaze ngo. Mve mu kazi bitunganye, mwembi musohotse iwanjye, nsige mfunze inzu yanjye, nsige mfunze icyumba cyanjye. Menye ubundi narimenyereye ubusiribateri. None ushaka kunzana mu inzu nkagenda? Utayisohokamo se? Nayo Utayisohokamo. nzasohokamo, mbikubwire, nayo nzasohokamo. Utayisohokamo. Ariko Mana, Ahubwo rwose utayisohokamo ubwenge. iyo nigumira mu buzima bwanjye busanzwe, umva mfite amahoro. Wajakiraga iki? Ubwo se navuye ngera he? None uri kugira ngo iki? Ubuzima nari mbayemo bwari buhagije rwose. Iyo ukomeza ukabugumamo. Iyo ndahura n'abari abana b'imbwa biriya pfu ngo wirirwe banyaragura mu matwi ngo amagore, amagore, ubu mba niturije. Warahuye, waranzanye, Amafaranga ndakuza. arahiye, amafaranga arahiye, amafaranga utwitse muri iki gihe ni menshi rwose. Ariko ngiye guhamagara na Juwa rwose, ibintu ntabwo nabivamo, ntabwo nabishobora. Nongere kubwira, ibyo by'amafaranga yawe, ibyo birakureba, ujye ijyanke. Ndi umusore, ndi umusiribateri. Mbese nari nibereyeho neza mu buzima busanzwe, noroshe ubuzima, ahubwo uraje ibibazo birenzeho kuba ibibazo. Ubwo se navuye ngira? None y'ubugumamo. Ngushingiye shop hepfo urayihombeje, amafaranga arahiye. Ngushingiye indi iri hepfo mu makoro, nayo irahiye. Ubwo se urumva amaherezo arayahe? Narakubwiye, ntuzongere kumbwira ibyo by'amashopu yawe. Mva he ngana he? Mva he ngana he? Yo ndumva amajwi ga bari abana b'imbwa bahora bari kumbwira ngo ubusanga amagore, amagore. Ubwo se umariye iki? Umariye iki nyine? Umariye iki? Umariye iki? Mbiswe mbeza telefone yanjye yaraniye. Mbeza telefone mpamagare na Juwa. Ibintu ntabwo mbyumva rwose, ntabwo mbyumva. Nayo ndakuzana wowe amaguru. Mbeza telefone yanjye yaraniye. Yakuyizanira. Ntabwo se n'amaguru mfite? Vaho, mbiswe. Abagabo b'iki gihe bo kwirirwa baratesha umutwe umuntu. Ese uwo ninde ushaka kunyongera umubabaro mu bundi? Ah, mbese Kaganga, mbese njye narakubwiye, urumva umugore nakuzaniye Kaganga. Ni igitangaza, Mr. Nacho ndaranga abagore rwose, ukavuga ati dore reka njyewe ngira kukubwira ngo ujye kureba abagore. Nari nzi neza ko azakubera umugore w'umuntu. Unzanira abagore, unzanira, wanzaniye umugore, wanzaniye umugabo, wanzaniye icyohe. Nazanye umukobwa, urangije umugira umugore. Nanjye ninamurebye ndabaye koko uyu mukobwa ni mubera rugo. Reba abakobwa wanzaniye umukobwa, wanzaniye umukobwa. Umugira umugore. Umva nkubwire na Ju, nidupfa ubusa hagati yanyu nanjye. Nshaka kumenya ngo ese ninde urasohoka muri uru rugo, ngabimenya. Umugore. Kandi umugore. Buriya ngo umugore ni umugisha, kandi umugore ni ikintu gikomeye cyane, ukumva? Kandi njye buriya ngenda kurangiye kurangira umuntu, ngomba kureba neza kuko ngabikora ngo kubyishakira. Reka turabavandimwe, ntabwo nakujya kurangira umugore w'ikimata, w'ikigoryi, w'ikidufu, kandi ari abazima. Niyo mpamvu neza no kukoze na Miss Angel. Wanzaniye umugore, wanzaniye umugabo, wanzaniye ibyo ndazi. Sinamuzanye ari umugore, namuzanye ari umukobwa, ahubwo kumugira umugore, urumva? Kandi njye si keza, ni umwana w'abandi, no arasenga pe. Na Ni umwana witonda, ni umwana. Twumvikane. Noneho basi, nk'uko naguhamagaye nkusaba munshakire umugore, n'ubundi nongeye kuguhamagara kugira ngo nkusabe umvanire uwanzaniye mu nzu, kuko ntabwo mbishaka rwose, ntabwo mbyumva na gato. N'ibyo nuko ngo amagore, amagore, amagore nyabakizi, ntabwo mbyumva, ntabwo mbyumva, ntabwo mbyumva kabisa. Ugiye nuzi sinakurebeye umugore mwiza. Nsobanura, nuzi byagiye guteka abantu, nsobanura. Ibyo ngibyo ntabwo mbese ni ejo bundi, dore mushingiye shop ara hepfo, shop birayonze. Nshaka kumenya ngo ese amafaranga ganjye gahiye gute? Gagiye gute? Ejo bundi mushingiye shop ara hepfo, ukabizira miliyoni 3 iragiye, irahiye, amafaranga arahiye. Ubu kuri icyo ndavuga ngo rero ntabwo umugore na Joe yaba yaranzaniye, ntabwo yaba yakirwa ajyanira tanki nayikumiza. Nongera nimukira he? Mu makoro, mu makoro nawe. Mushingira aka business ka miliyoni 4, ako nako karanyereye. None urambwira ngo Erega umukobwa mwiza ngaho urendaga no kujya gukora ngo ajye mu Mukobwa mashopu. ni icyo wese No umukobwa. kwicara, erega ufite amafaranga menshi, Kaganga. Ndaga umugore yajya gukora mu mashopu. Menshi. Agomba kwicara akajya gukora mu mafaranga. Ese uriya ni umumizi, umukobwa mwiza. Naragatoraguye, naragatoraguye. Ariko nyine ni umugore wawe. Umugore wanjye. Ahubwo njye- Ntabwo ari umugore wanjye. Ahubwo niba ari uwawe ndaza kubimenya. Ahubwo mbese niba amafaranga yanjye mwarayisangiye, nabyo ndaza Ese kubimenya. tugasangira ku mafaranga ngawe gute? Kuko Tugasangira. Nta kuntu wanzanira, nagutuma umugore uje kumara umubabaro. Bwo mu busiribateri, ngira umusiribateri ntari mbayeho neza na juwa, ariko nta kuntu wambwira ngo miliyoni 7 zose zigiye mu mwaka umwe, nta gatanu yinjije, urambwira ngo Reka kuki bari kwigana? Yaguze. Bari kwigana. None se wabandi uriya ni umwana w'umubake, yamenyereye kwitwarira amamodoka, kugeza mayonnaise kumugena no kujya gucuruza, urumva ndakunda bari kugahombya mbetuza. Ariko ko kazi k'abantu baremewe kuryama bagasinzira, uri kumva? Arakaryamira None se amashuri. Arajya kwicara muri shop kuko ufite amafaranga angana gutya akaganga. Njye rwose umugore nakuzanye ntabwo ibyo mushinja pe, ni uw'abandi n'imfura. None uramushyigikiye? None uramushyigikiye? Kumushyigikiye ni ukugira ngo ngumvishe uburyo ki atagomba gukora. Ah, uramushyigikiye? Uramushyigikiye? Yesu, kumushyigikira akaganga, ariko njye nakuzana umugore mwiza pe. Njye naguhamagaye ngira ngo mwembi, hagati yanyu mwembi, nanjye igika kimwe gisohoke hano iwanjye, kuko ndabyumvikana. Erega nani na ju ngira umusiribateri nari mbayeho neza, amafaranga nari nzi kuyashera, bigera igihe numva ndaremerewe, ndavuga ngo reka mpamagare na juwa, mpamagarire umukobwa ufite gahunda, wa mukobwa wubaka, urabinyizeza. Nanjye ngo aba ariwe nzanye, ariko niwe nzanye. Wazanye? Wazanye umukobwa ushaka kubaka, umukobwa ushaka kubaka. Umukobwa ubereye urugo, umukobwa jana. Yubatse iki? Yubatse urugo, ushaka kuvugisha ukuri. Nose ibyo bya shop kuko Urugo narwubatse atari ushaka yanjye. gufata shop ukayirutisha umugore wawe wizaniye. Urugo narwubatse nyiri umusiribateri, niyo mpamvu nshaka ko hagati yanyu mwembi nshakamo igisubizo kizima rwose. Njyewe ko nakuzaniye umugu wanjye. Agahinda kanjye kagashira. Agahinda kanjye kagashira. Nyine humura, agahinda kaza erega buriya biterwa nuko nawe wamujyanye, uramuhutura, uramuhwituraga. Mujyana he? Uzi gutangira byo gutega amajwi. Mujyana he? Ntabwo garazamo, ahubwo ntabwo garazamo ngo ubwije ukuri, ntabwo nahava miliyoni 7 zose mu mwaka umwe ngo nawanzaniye amagore. Ubwo nyine mushaka ko bimukemura, nanjye mbigiye kureba ka buranda. Ubikemurane nande? Ntabwo usukamo hano, muhamagara, ahubwo hamagara Angel mubivugano, wenda we gusobanurira ukuntu Niba mwananiranye. Wenda agusobanurira ukuntu ya mafaranga yose ahiye mu mwaka umwe, wenda ni Waganga uvugishije gute bavandimwe? Sibyo twavuganye kuva kera. Niba umugore yakunaniye, njye ndi kuza mu bibazo byanyu gute? Ndi kuza mu bibazo byanyu gute? Ndi mujye mureke turibaga mu bintu by'abubatsi. Reka ngende, reka. Wambwiye ko Nyerere wamurangiye umugore. Barabanye neza, ariko barabanye, ni uburyo Imana pe, barabanye Nyerere nawe umugore we. Barabanye, barabanye nabo. Ndi kumva ndi gutambuka, ndambutse iwabo ngumva naho hari. Aha, ibyo ni iby'amagambo. Ntabwo ibyo bintu mbishaka. Ewa, nta kintu na kimwe nshaka kiri bumbuze nawe, nta ntego mbese nta kintu na kimwe turavugana aho ngaho rwose. Mbabarira. Noneho uriya mujene waduhuje nawe irangigera, sinzi iyo mwahuriye, niba mwese mwarahuye mu kabari simbizi. Ahubwo ikintu cyiza gihari, mvira aho ngaho ugende pe, ntabwo nshaka kuvugana nawe. Ese ubundi uri kumbwira ibiki? Ntabwo nagombye kuba ngiye kuvugana nawe kabisa. Mbabarira, mvira aho ngaho genda, ntabwo ngigukeneye rwose. Ibyo ni iby'amagambo. Nakwiyamye na cuwa. Sawa sawa, urakweganda. Jay, hamagara. Nasukaga kukuruka ngo nimba umugore, erega kubonera kuragiye umugore ngo muzangane, ndaho bihuriye no kuba naza nkaho byanyu. Mbabarira umuhamagare. Nase wahamagara sobukwe, wahamagara sobukwe aza muhane, wahamagara nyina. Nzi iyo wamukuye se? Nzi iyo wamukuye? Uragenda ugapfa gutoragura abo wiboneye, abakuguriye amandazi, nguza barangira akaganga no kubana n'ababuze aho baba gutyo, kwirirwa baryamye, wagira ubwo se buriya ni ikazinjiza mu rugo rwanjye, aho kwinjiza ari guhombya. Shop irahiye, nongeye gushora akandi ka business ari mu makoro ka miliyoni 4, ejo bundi rwashize kari 3, kari agashopu, kuko nari nta mushinga kukabiza. Rwose turahiye. None uri kumbwira ngo hajya mu mwaka umwe, ayo yose yarahiye. Ejare mbese muhamagaraze, muhamagaraze. Wamwihamagariye se? Wamwihamagariye? Angel, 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 imwe na byanashoboka, imwe na n'imvura byanashoboka kwagaza. Imvura ijya he? Bakamuroga, birashoboka cyane. Muri abaturanyi bino ni babi, ni babi cyane, bamuroga. Kumuroga? Wari muzima, Angel. Muhamagare, muhamagare, sinabwo mbyumva. Muri kumva banamuroga, bakavuga ati uriya mwana azuba. Niba mwarasangiye- Buriya abantu ni abagome. Uretse man- Buriya uretse baragira, umva maze gusobanurira. Ariko, ariko. Barabarebye bavuga ndi uriya mukobwa. Niba mwarayasangiye, ndaza ndaza kubimenya. Gusobanurire. Aravuga ati uriya mukobwa wa Kaganga we natwe murangiye azubaka rukomere, aturenga, turusha ubukire, bahitamo kumuroga. Ariko bazamuroga gute? Igikombe cye yinjije muno, ikiyiko yinjije muno. Nyine bakareba bakavuga ati uyu mukobwa na njaho yarangiye Kaganga, uyu mukobwa ashobora kugira gute? Ashobora kubaka cyane, bakatusumbya ubukire. Ariko nabyo bibagaho. Bakavuga ati, Isasi yaguze. Reka tumuroge apfapfane. Ubwo rero nuko bamuruze, dore ko Kiliziya Gatolika nuko byagiye. Banyakuroga nabo bararenga, bamuroga ibiki? Ahubwo hagati yanyu mwembi, nkurikije amagambo uvugiye hano, amafaranga byanyu byanga bikunda mwarayasangiye. Ngaho nyumvire ni izina rye. Mwarayasangiye. Gusa nagasangiye nawe. Mwarayasangiye, mwarayasangiye, kuko nakuntu Kambe ahubwo njye mvenge no ugenda ujyayo, ugenda ujyayo. Nshaka kumenya ngo impamvu naguhamagaye, imanzu umaze ngo ni iyihe? Nshaka kumenya. Kandi nacyo byo nshaka kumenya. Hagati yawe na Angel nanjye nshaka kumenya ngo ese muri uru rugo harasigaramo nde? Harasigaramo wowe. Asohoke nde? Harasigaramo Kaganga na Angel, kuko ari umugore n'umugabo. Angel. Njye na Joe nzoke nji wanjye. Angel ni wana John, ntabwo ari uwanjye. Ntuzi ni umugore wanjye. Bo bari Sinakubwira gusangira ngo amafaranga wawe. Bo bari gusangira amafaranga. Ariko mana, ntabwo rubanda rugufite uragowe. Shope ebyiri Izina zose. ry'Imana. Nzige reba nino n'ikigeretseho, nzige mva mu ipantaro nawe akayambara. Ibyo si ibisanzwe ku basirimu. Umva. Mbese ubundi Angel ari gutereka, mbese ubundi Angel ari Wamamagaye, sinzi aho mwahuriye. Angel. Wamuzaniye, ni igihe wamukuzaniye. Angel ni izina ry'Imana, ntuzi uhamagara sobukwe cyangwa nyokobukwe, bakaza bakajya muri ibyo bibazo. Mpamvu se ndi kumamagara mbabuko wenda muzi cyangwa njye niwe namutumye, niwe ugomba kumuzanira. Angel. Muhamagara ze vuba vuba, munsobanurire. Muhamagare yose, ko atari kuza muhamagara. Wamuhamagaye se wowe? Angel uyu nawe sinzi uko ameze. Angel, Angel, Angel. Angel, njye rwose abantu bose nabonye abagore babanye neza, nta kibazo, kereka wowe, kereka Babanye wowe. neza? Kwa Nyirere naho ndihari gushya. Mwanyire bameze Naho ndihari neza. gushya. Babanye bameze neza, ari gushya gute? Nameze neza pe. Kwa Nyirere naho hari gushya, kwa ndahari gushya. Nari gushya gute se? Ejo bundi mvuye mu kazi, navuye natambutse, numva bimeze ute? Ngo abandi ndo Hamagara uwanjye, hamagara uwanjye. Angel. Ha, ntabwo mbyumva, simbyumva na gato, ntabwo bishoboka. Mugomba kuva hano muyamaye, bitari ibyo None sinagira uko ngira, umuntu agira uko ngira. Ndabahamagariza. Ngenda aho ndimo njye ngure mu Wamuzanye utamwizeye. Ariko njye nakurangiye Wamuzanye umuvandimwe. Twari turi abavandimwe, twarakuranye, reka ngurangire umugore mwiza. Narakubwiye ngo ugenda utoragure. Angel. Uhamagare. Angel. Muhamagare, ibintu ntabwo mbyumva nda na gato, ntabwo mbyumva na. Angel. Habaye iki? Uranyumvira iryo nyitabo, nicyo cyumviye ni iki? Reka rukundo umuntu abyukiraga imoso. Imoso si gute? Mwaziranye, habaye? Bimeze ute? Meze Dore vuba tuvugane kanjye, humura. Muvugane, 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 mubyigeho. Amafaranga muyanzanire hano, muyanyereke, kandi bitari ibyo ndabafungishije. Uri guseka iki? Uri guseka iki? Habaye iki? Uri kundeza ibibazo gusa. Umugabo yarakaye ngo amafaranga, ngo nijye iyo yashopa agiye kuyihombya gute? Mureke, buriya yasaze, ibyo se byari kuvuga ni Njye kuba wari ufite umugabo umwe mukananirana, n'uwa kabiri mukananirana, ngavuga ati rero reka ngo urwane umwana mu karitsiye, muhuze n'umugabo w'inshuti yanjye wese, umugabo wa gatatu wakwihanganye ugashoboka agakunteranye n'umuvandimwe. Ibaze none namuhishe ko ufite abana batatu, nose nabyo nabimenya bizagenda gute? Ni handi, n'ubundi azabimenya rero, si kugira ngo Nizo wakwitwara neza, basi wakwitwara Nitwara neza. neza gute ko nta kintu mba ndabakoze muri uru rugo? Ariko mana, noze ubwo mbigenza ute? None mbikora ute? None ngiye none mvuga akwirukana kujyana cyo kwamangara ku musozi, usubira kwa nyoko. Aranyirukana se navuye mu rugo batazi ko nzasa? Batazi ko ushatse nyoko yewe, ndakomeze mana yanjye, cyangwa mana njye sinzi uko atabigenza, sinzi uko bindabigenza. Ibishoboka byose sindava muri uru rugo. Ndurava muri urugo siko yarakaye. Ubwo rero Yarakaye. njyewe uranjyana, nanjye bajya None ari kuvuga n'izo miliyoni, izo miliyoni urwego rwambaye miliyoni 2 ngo nzijyane ngo nyoko ngo arebere abana. None izo miliyoni nizo avuga ngo twarazisangiye. Urazimuhereza nyine. Nge sinzi uko biragenda, ariko ibyo birakureba. Mfite kurira bigenda. Ibyo Niba birakureba. hano ndagenda, niwe urandunga. Ninjira kutukaza none ngeze nakuze nakurangiye None umugabo. hano. Ninjira kuzanye hano. None. Zikikula nimbuwe nakugiriye, none nyumve n'izina ry'Imana. Ibyo ntabwo urabimbwira by'imbere, kuko n'amafaranga nawe yaguhaye. Ubwo rero njye sinzi ukuntu niba udashoboye guhinduka, njye bwo ngiye kwigendera. Ibintu ni bibiri. Tugiye Niba kugenda. hano turagenda. Tugiye kugenda, njye mubwira ko wahindutse, witware neza, uri kumva? Witware neza, ndabizi nawe aratabyemera. Ujye unamukora mu gasatsi, unyureshemo gake, uri kumva? Ukajya wuze, uri kumva Kaganga? Nawe wundi umwana bari bagiye baramuroga, bari muzabimenya se? Baramuroga se? Baramuroga, uramurogoye. Oya, njye mbwira ibibazo nagiraga, ngira ubwoba, amarira aganyishe. Ikibazo nyabaki? Ngo byageraga nijoro, ngo akabona ngo ibintu ngo nari ngo bimeze ute, mva yabimbwiye, amarira ganyishe. Amarira se, amarira y'ibiki? Umwana bari baramuroze, ngo byageraga nijoro ngo akabona ngo niba ari ibiki, ariko humura pe. Mbonye ko muvuye mu nama rero, amafaranga yanjye akubwiye ukuntu bwagiye. Chéri, ni ukuri bari baranze. Chéri, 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 chéri biki, chéri biki? Ibyo ngibyo nakuze ntabyo nzi. Muzana mu kanwa nawe mwite chéri. Kuzana nawe ibiki? Mwite chéri. Ntangiye gufata umwanzuro ko agomba Ekera chéri wawe, ubona ko atari kumufataho, ngo atari kumufataho, ndakubona ko ari chéri wawe. Ndakwiyamye. Ndakubona ko ari umugabo wawe. Ndaku Mwegere. Egera njo. Akuba mwegere. Sinzi aho mwahuriye, ndahari, mwongere mupange ukuntu. Ariko njye Chéri, namukuzaniye basi nk'umuvandimwe. tubyibagirwe, tubyihorere, turaza. Tuvuga ati wowe Ntajya njye nangije gufata umwanzuro hagati yanjye, kuba wakinjira mu rugo rwanjye ni ikintu kimwe, no kuba nabona amafaranga ganjye nkamenya ukuntu bwagiye ni ikindi kintu. Chéri, sinakubwiye ko bari barandoze? Nasi ntabwo bakuroga n'inyatsi amafaranga hagati. Ese najya wavuye kukurogora mbimenye cyangwa? Njye bandoze inyatsi, amafaranga yashize. Nanjye sinamenye ukuntu yashize. Inyatsi nyabaki? Inyatsi Basi nyabaki? nisubiyeho pe. Izo nyatsi se zishize kano kanya? Kandi arakubabariye, ariko wisubireho. Ninde ubabariye? Kandi ujye ugenda umenye aho ugiye, umenye n'abantu muri Ninde ubabariye? Batazuka nawe uraguca bakakuru. Ninde umubabariye? Twari turajya gutekera ikoma kandi ukaba gutega gutera skonga. Sutarazwa ngaho, narangije gufunga icyumba, nagifunze, salo nayifunze. Mwimfunguzo, bagiye kuri imfunguzo. Imfunguzo nazo ndazitwaye. Ngaruka singusange mu rugo rwanjye, ngaruke singusange mu rugo rwanjye. Nakwiyamura, ngaruke singusange mu rugo rwanjye, n'imfunguzo nazitwaye. Ariko uyu mwana wamukunda. Nakwiyamura, najua nakwiyamura. Uyu mwana arakunze, ni ukuri. Narangije gufata umwanzuro. Nose uramwirukanye, nose arajyayo. Narakubwiye akantu ndigashobora kuguma hamwe ngo gatuze. Bari abana be batatu bari mu cyaro, ndari uko biragenda, ndari ko nyine nakurwanyeho, nakurwanyeho nguzana umugabo muzima, ariko karagenda karananirana. Sobanura amafaranga ngayaza twayasize. Ndabaye ngo umire utaza n'akantu ngagusatura ahantu ngagusataguza, ibyo bintu wagira ni Ubundi we. byarangiye, kugeza nawe turajyana, amafaranga ntabwo yose nyabone, ngere mu rugo ndi Ariko nyagasani, bagira ngo uri umwana muzima. Ntabwo 2 miliyoni ngere mu rugo ndi Hanyuma nyoko namaye zingahe Ibyo ngo arere abana? Bindeba, ntabwo bindeba. Ubwo turaza kuvugana nanjye gambenge Tuvugane. Wesha ngombe kana ndakora kukora tunikanje, ah, ona uyu mupeti sasa, ala ndagiye, ubwo turi kumwe we wangu wangu kanye maruko wangu ngendera ushaka iki? Turajyana paka. Nyine zano si iwawe. Turajyana kuko twese. Iwanyu ugenda ujya iwanyu, genda ujya iwanyu, ndubona kungurikira kumvikane hano. Baruriza sati hano. Akagandura akandoga nikasakiro ndakiro. Twicarane, twicarane. Nakutunda we wambasirewe wamagakyo ngo karasa kurebara hakikintu ngajya nibifuba nabifubura wamutumbiwe ndebera. Turajyana. Wandika ndangira. Tugana kujya. Umva mbwa, tuvuga tumvikane, izo mwana tiri kunjinja za nyoko aziresha abana babyaye mu cyaro, kumvikane we ndoka kungwa we sha. Mana, umbabayi ngatuma ngasatokwa ndagusataguza nimuna kati kusekerwa ngo sinakusekwa nanakusatura, uri kumva? Umbabayi ndoka kungora ndagira ngo ndekure. Yesu we, mana we, umukobwa ndamwica, mana Yesu, dore akobo wanze kukigiza. Ngadusaba kujya kumeza amafaranga yanjye ndabisubiza. Muri iki gihugu keke gutyo wa mukobwa. Wambura ukandika wamukanze kwihorera mama. Ubu ngubu ngiye kureba na Joe waduhuje umunini we. Bite byawe sha? Ni meza. Ibyo ni ibiki wangoreye wowe? Sisi nakurangiye umugore, abandi bana dore bahiriwe n'ingo nziza bakuza kunjimira, namwe sinzi uko byagiye. Ako se urugo rwiza wantangiye nturwe, uriya mugore wanzanije ni umugore, ntabwo ari umugore mwana. Nze ikibazo ni ikihe nyine? Bimeze neza, mubanye neza, ni ikibazo. Tumeranye neza, ntabwo mba mbagaza hano ndi kuza kubwira ibi ngibi, nta nubwo mba ndi Nze ni ikibazo ni ikihe njye? Ikibazo gihari, genda mama, ngi umuntu wanzaniye ntabwo muzi. Ibintu ari kungura nanjye ndi kubona ari ubwa mbere ndi kubona mu maso yanjye. Ariko mana, na John aragowe. Aragowe. Namenya kuranga abagore n'abagabo. Bariya ni Singange abagore najyaga mu bikiyo nigumira mu rugo, mana we. Mana we, uzi ibintu ari kungurira noneho? Si undi wagiye kumureba cyangwa? Ariko ukorera ibiki? Dore mumbamagara hano ngo uretse ushaka umugabo. None nshaka iki? Icyo nshaka ni umugabo gusa. Ushaka undi mugore muzima? Ndamushaka. Umugore umeze neza, umugore uteye neza. Mfasha nguyu. Dore mumenyane. Aho ngaho niho mberaga Mr. na Joe, niho mberaga, uretse itonde, niho mberaga kavamanga akanyamugi, kuko ibintu bya byose biba byesitaye buyobe, urumva hano nyenda akayobe. Wowe ndabona ko ari akayobe. Dore mva ngubwire, gira vuba rero. Iki? Uhite umujyana, uzitwararike, uzakomeza utware nk'uko witwaraga. Dore umukobwa rero ni imvura y'u Rwanda. None se? Imana y'u Rwanda ritonda. Nyine, buretse. Yesu ahubwo uzamunaniza. Nyine buretse manze nkubaze. Yeah. Uyu nguyu we nta mugabo yigeze? Mfite byawe ngiye ko nabwiye ngo nza kurangira abagore, nabwiye ngo nza kurangira abakobwa. Nta nanjye ntabwo ndi umusore bo ibindi muge kuri telefone muvugane, sijye kumureba. Uretse manzu mba amafaranga muze kugira ngo turakorana. Amafaranga ndamanza njye kureba ninshima ndayaguha kuri Banza telefone. umpamagare rero umugore wawe hano ngwereke. Uriya ni umugore, ntabwo ari umugore. Ntuzongere kuvuga ngo wampaye umugore. Ndamuvugana. Muhamagare muvugane wanjye. Amakuru? Umeze neza se? Meze neza. Ese keza. Na John ari nawe ubwenge agiye kukunzanira rero, nawe uyanzaniye yari igikara, ntabwo tuba turi gushoboka. Ntabwo. Umeze neza ariko? Meze neza, nta kibazo. Urutoki twiza. Allo, Solange, bimeze ute? Bimeze sawa se? Bimeze sawa he? Wambereye iki koko? Njye ngurangira umugabo mufite amafaranga, umugabo umeze neza, ntabwo ugiye kwitwara kuriya. Nguhamagaje nimero ye nyine tukurya, turi kumwe, yaje kundeza ingano. Ntabwo mwagiye murambabarira koko? Ngo akagabo kamwe, akagabo kamwe se wenda agura umugore nyine, wagombye kuba umugore muzima ukubaka. Ariko mana yanjye, nkanjye koko nishoraga mu biki? Kanda icyo ndaga nani ngo uzi kuvuga ndani zone zufite. Dore gahunda ukuntu zimeze rero, njyewe nakubona undi mugabo, ariko ugomba kwitwara neza pe. Aka nje nakubona undi mugabo batayani, njyewe sawa, reka ngusange mbite ngujyana undi mugabo, ariko umenye ko witwararika neza, mutazamvungisha mwabantu mwe. Ni izina ry'Imana muri kunyica, kujya muri kunyicira izina komisiyoneri, nge muri kunyicira izina. Sawa sawa, reka ngusangeyo rero. Sawa, bana bimbwa. Ndashaka ukunda umbura nawe mujyana undi mugabo, kuko ibintu byanyu sinzi uko bimeze. Wowe nyicira ku mafaranga, njye nigende, ubwo nawe mfite uko ndamwana. Amafaranga y'ibikabwa uransubiza yuriya, ubwira tuvugane kuri uyu nguyu ibyo. Ariko ni igicucu rwose, njye ibyo mwakoranye byose nanjye njya Ntacyo kubikwishyuza. ngiye se ko? Hano uranyishyura bundi bushya, kandi uranyishyura uko kuko uyu nguyu ni original. Subiza naguhaye mbere rero. Ndagaza uruzo ubona guhaye. Nta kintu twakoze. Ubona guhaye, ndaga mwamaranye igihe. Kihe, Nduza nawe uyu wayi hano njye ndikanya mu gutaza n'umunyamuryango. Nderekorera irondo, ndera mu rugo. Twumvikane hano. Yaransohoye mu nzu mwana. Ndaza nkangusyonyoye ngaguseka gusa. Ugiye no kurwana se? Ndagusonya. We ugize Twarababaye. We ugize kumvuna, reba ukuntu nsigaye ngana. Uzi kiriya kintu Gira wampaye vuba, wowe? pete yishyura. Telefone yanjye. Bo turavugana kuri telefone. Dore muga nutamba. Genda guhamagara. Kwirebera. Wagiye nawe ukifatira wa wundi. Njye nshaka kumujyana, njye mba ndi mu kazi. Reka njye ndikirebe. Njye sinjye mbijyagamo. Sawa. Bo, turamenya. Sawa sha. Mbo nga. Umugore mwiza urakavuna umuheto mama yake sha. Ndaguhamagara. Sawa sawa. Sawa sha. Nyakuranga abagore ndawe ngi. Sawa sha. Bo nga ndaguhamagara. Umva zizasi. Tuvugana sha. Naye nakurya nga miliyoni 4 nizo. Asipeke.